Amatwi, urajya ku muhanda muri ya butike yo kwa John, ubabwire ati: "Mama, nimumuhe ibintu yahasize." Haguruka, agenda. None se wabishyuye se? Wowe genda urabwira ngo mama nimumuhe bya bintu. Umva nkubwire, ri mujyane, ariko ndakubwira, uyu mushiki wawe mugende inyuma gake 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 gake. Iyi myaka agezemo iragoye, ubusore buba bumuharamba, bumuharamba, bumuharamba. Do. Warujuje. Cyane. Ndakwizera ko umeze ute, umeze ute? Meze neza. Wagira ngo ni umusazi, ariko ntacyo. Nimugende manere, mufatireho, mubanguke. Nta muntu uri bumukorere. Turabanguka. Inzu urangurira biswi. Genda mubanguke, mana. Wibuke biswi yanjye. By'ino minsi biragoranye. Biragoranye, ariko Uri kubibona, urabona nko muri kariya kazi dukora ka buri munsi bisaba kwihangana. Bisaba kwihangana, ariko buriya man, none se wa musisita mwigeze mubona? Nyine. Mwana. Wambwiraga. None se Ndebera noneho. Uri uriya musisita se? Shaka ya mwana ra. Twaganiraga nkagira ngo ni uri kunyumva, naho uri Ako se wowe Man. wamubonye? Ntawe. Reba hariya, reba. Uriya musisita uduciyeho, man. Reba hariya, reba. Ewe nyasha. Umva, oya, uretse kankubwire rero, ubwo kandi Ahubwo wasanga reka ugiye nze nkwereke, urumva? Ugiye kumutereta Reka umutesha. muhamagare sha, reka mpamagare uriya muhungu bari kumwe, wasanga ari na musaza we arabitugiramo. Musaza we se yaguteretera? Kereka n'umugurira igishambusha. Amafaranga se kuzi ko ntayabuze? Aha. Namugurira, ikibuza si amafaranga. Nta kibazo. Ariko njyewe ariko Gerageza, ariko ngewe icyo nakugira inama nuko wamwihorera. Inyama zawe shaho ndazizi. Wamwihorera We. ukamwihorera. Petit, petit. Sha, uranze urananiye rwose. Yola yola. Salama basaza. Jewe iya amazina yanjye. Uriya mukobwa aho ya mazina yawe si ngombwa, ubundi nakamenya izina ry'uriya mukobwa yawe se nta kintu, ahubwo uriya mukobwa mupfana iki? Uriya mukobwa ni mushiki wanjye. Mushiki wawe? Mbese. Wamunzaniye? Eh, Mushiki wawe se akora iki? Agiye guhaha. Nyine guha munzanire. Eh, Genda umubwire ko mushaka hano. Mama yaramutumye. Ese uyu ni umuntu ugiye kugutetera wumvira? Oya. Nako nako nuko mbivuze, ariko Aramunzanira, njyewe ndamushaka arata, hari ikintu ushaka kumubwira. Eh, ushaka kumubwira? Ndashaka kumutuma munzanira. Yawe usanze mama mutumye. Ndakugura akantu, ariko petit. Ariko nkawe Ndagura ariko akantu. umaze mubwira, waretse umuntu man tukigendera, man. Oya, ndamugura akantu. Wega wereke Ahubwo ngo umuntu reka twigendera. nkugure akantu, sibyo? Mana. None kugira ngo unemere neza, ariko Faranga wanze. ubutaga gusa. Njyewe Aya napofotse, arimo mba udupeti, arimo napofotse. udupeti imiti. Oya, mba itungana, man. napofotse. Ndategamije. Wowe umuzane, umuzane, umukomveke mpaka umuzane. Gusa se. Guruka, guruka. Ako wabonye ugiye nabi. Ariko umuhaye amafaranga agiye se n'uwo mushiki we ntamuzane? Sha, singuriya se yamutegereje? Nyine. Singuriya yamutegereje? Oh, nyine. Muzane twumvikane, nagukubitisha inkuba ye ngo iki? Amafaranga yanjye ntabwo agenda uko, ugenda umuzane. Rwana n'icyaha. Nakunanira uhita unzanira ayanjye. Guruka ahubwo umuzane. Nankokeruka sha. Ngo iki? Arara yanzana aho umunyamugizi arabona. Ntabwo, reka mbanze turagendana, ariko uranze urananiye. Oya sha, uriya mwana nawe urumva ubundi kaze. Reba nk'ubu ubu utanze n'amafaranga, kandi ubu ngubu turi kugendana inyota yanyishe, nta n'amazi wangurira, aho uri gutanga Ko nta amafaranga. mafaranga ufite. Uzi ko uriya mwana nagurisha n'ikibanza mfite ku Ruyenzi wowe? Ntacyo kigurishe, nakubwira iki? Uriya mwana njyewe n'ikibanza mfite ku Ruyenzi nakita. Ah, sister, rero mva nkubwire, bari abagabo baba bari gushaka bubi na bwiza, kandi urajyayo ndabizi. Hanyuma se baranshakira iki? Simbizi nyine, ni ibintu by'abantu bakuru, bari bambwiye ngo ugende bakubwire. Hanyuma se bajyaho mama adutumye jya imbere undi tujye guhaha, turabanyura Ah, dutaha. Njya ntabwo mbyemera, urabanza ugende. Njyewe se kugira uti? Urabanza ugende, urabanza ugende. Hanyuma se ndajya hari inyungu mfitemo? Uzi amafaranga bafite? Bahereye, yahereye ku nota imwe isa ubururu. Arabara, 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 mbona ageze ku mwisi icyatsi. Arabara, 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 agera ku mwisi umutuku. Arabara, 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 agera mu bihumbi. Harya yambwiye angahe? Muri miliyoni. Imbere tugende, ibyo ntabwo bindeba. Jya imbere tugende. Wagiye. Sindakubwira kangahe? Kandi uri kunsuzugura. Nyine ndakubwira kangahe? Kandi uri kunsuzugura nk'ubu ngubu muri Akusohotse nk'ingendo. Ngaho reka nkubwire akantu kamwe konyine. Ngaho genda, ugenda kubwira. Nyine bambwira icyo kitakubwira. Ni ibintu nyine se nabimenya akuntumye se nabimenya mwana? Genda. Ariko ubundi kankubaza, ndabizi, umva, ntujye uhinda nta kintu namba ufite. Baguha amafaranga angahe yatumye uza kumuryoho cyane? Ngewe karaka habe n'urumiya. Baguhaye amafaranga ku buryo azi nase ufitemo inyungu unguziye, ku buryo mvanga nkajya hariya ufitemo izihe nyungu? Inyungu nyine ni uko ubwo si ubwo Niba ureba. nta nyungu ufite, nanjye ntazo ufite, jya imbere Reba. tugende. Uriya mugabo yambaye agashati kamwe bita ajya bagwita umuwayiti. Hanyuma se Yambaye- iriya shati ndagenda nyine? Iriya shati mfite n'amafaranga nayabonye njye. Ayo mafaranga se ndayaryaho? Ndabyihorera, wowe nugenda urareba niba utayaryaho, wallahi. Babarira batugende kuko turi kwihuta, urabizi mama aratubwira. Wakihanganye koko ukagenda, wambabariye. Ubu ngubu uriya mugabo naza akantera umunigo kandi urabuvuga. Nyine aragutera umunigo, turebe ubwo amafaranga Ni nabonaga. Ayo mafaranga Ubusuru turayasangira. pu ndayatarutse, ni ukuri ni amafaranga bageze bana. Turayasangira, tugende, ariko amafaranga turayasangira. Amafaranga yahe? Ni wallahi. Nyine Wakibaru. Akubariye amafaranga iki n'iki, nta kintu nabwo. Yayabaze ngo ayanyereke, ngo numara kugenda arama. Nyine ubwo nyine numara kugenda arahita tuba tuhita turya n'akantu nawe tugende. Witonze mbitekerezeho. Bitekerezeho amasegonda agahe? Okay, tugende, ariko kuri condition niba n'amafaranga bari bwa, turabizi dufite ibibazo mu rugo. Amafaranga yo nayiboneye abara gutyo. Tugende nabi. Oya, ariko uriya mwana Naba afite amafaranga n'udufaranga. Ah boss, namuzanye rwose nguyu. Njyewe gushaka. Nyine mbwira. Kugira ahantu gusa. Wagiye we bakagira bakadusuhuza. Ese witwa nde? None urumva biramubonye namugani. Kubera iki? Yakwise akazina keza, nawe uri mwiza. Perfect. Ahubwo uva nkubwire. Barata mbaze. Ese nta kuntu mwamugiye ariko twiganira? Abo sindi mwagize vuba vuba ko badukunda. Mwagize mwajye twiganira ubundi. Oya, nta kibazo, ubwo uransanga imbere. Ngewe nta mpamvu yo kurindira, uransanga imbere. Nawe kadobo ugiye. Mbese musaza wanjye uramujyana he wowe? Yewe, ndakubwira ibyo nkubwira byumva. Wambwiye se nawe? None se njyewe nigeze ngufata umuntu wabuze ibyo uvuga kandi uratuma twigendera? Kandi ngaho nyine kurambwira, ndi kumva nyine, ndi kukumva. Uba ugiye gukunda musaza wanjye. Kuki ugira musaza wowe umusazi nk'ubu? Bayamureke. Ntabwo ndi umusazi. Mbwira icyo wanshakira kuko baradutumye ku muhanda. Nyine mbwira sina Noneho mwana niba uturuka wancanze. Nimero yawe noneho tuzavuga. Ni imibare ibiri yonyine ariko. Mubwira wa mungana imibare ibiri, umuntu simuzi. Zeru Ubwa 7. mbere nkubonye ngo mpite nkwereza ngo nimero. Ni 07. 07. Nyine nizo si imibare ibiri. Imibare ibiri, bro, twigendere, niba ndabona nazi turabasasise gute? Nose nimero ya telefone igira imibare ibiri yonyine? Nyine ubwo ngubwo nikongera guhura nugira amashaba tuzahura. Kandi ikindi, nimero z'abakobwa ziragurwa. Oya, mbwira ikintu ushaka nyigura ngaho ariko yindi. Ubu reka tubanze tubiganireho ngo muhutu miliyoni. Ugiye kure 50,000. Ah, ni imibare ingahe? Shyiramo hano nimero. Nimero. Shyiramo Banza nimero. banza. Mbanze nyaguhe nyine. Banza uduhe. Ninyagwa se ntuzi? Turaziguha. Numva zitari zose. Ntabwo kare. Turaguha izitari zo nka bande se? Urumva njyewe ukuntu nakubonye nta kintu ntabwo. Numva imirongo. 100 we. Ubanza mwabyumvikana. Twabyumvikanye, duhereza 60,000. Reka nyagwe kuri telefone. Muhereze nimero zawe, ntabwo Oya, ndashaka zawe. uye ngewe yanjye ntabwo byakunda. Urashaka Oya, kugira mbwira nimero yawe ngusheho 50,000. Oya, reka nyare yashyire kuri kuzanjye. Uyu nguyu, kuko njyewe urumva Uragira utwibe. Njyewe umubare w'ibanga nawibagiwe buriya, shyira kuri iyo. 078. Reka bro, reka zishyiremo. 33. Reka zishyiremo. Akira shira. Shyiramo, shyiramo. Ubundi se hari telefone ufite? Njyewe ndayifite, ariko nyine Neze ngo nta na telefone ufite? Ndayifite, ndayifite. Njye ntacyo ntaguhamya. Njyewe ntayo ngira, njyewe nta niyo ngira. Yewe ntayagira, ariko njyewe ndayifite, ariko ntabifite. Ntayo. Aha. None amafaranga ndashaka kuki nta telefone ufite? Shyiraho ntaribuko muri se simbona byakunze. Shambure kunyisikoro. Twigendere. Oya. Byakunze. Mbwira nimero, mbwira Ariko nimero. Nyagasani Mana. Mbwira nimero. Okay, 50,000 nibyo urimo uradukangisha ngo baguhereze imibare ingahe? 10. Tugiye Twaguhaye ibiri, tugiye tugiye kuguha ibi. Tumuhaye ibiri, harabura ubwo indi nk'ingahe? Itatu. Utongera amafaranga tukomeza kuguhereza. Andika 340,000, twigendere. Umuhaye myinshi, andika 150. 07 angahe? 8, 150, twigendere. Amafaranga urayongera, bro. Ariko ndahita ngutwara. Mujyana he? Gasobwa ya. Wakesha wajye tukaganira ibintu. Nta hantu njye nta hantu. Akira, genda sha. Akira tubanza tuvugane. Ubwo genda rero, genda. Se bro, nawe Mana. Genda, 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 akira, ariko tuva imbere. Genda, ihute. Akandi. Genda, ndaguha n'akandi. Eh. Sibyo, urushya ibintu, ngiye mbwira. Nyine senga. Shyiramo nimero hano. Washyizeho. Oya, ikibazo si amafaranga, ariko zishiremo na miliyoni nayigura iyo nakunze. Urashyira. Uzo bita Mr. Yabanza Mark. uyashyireho, banza uyashyireho, ibyo turabikora nyuma. Wayabona muri cash. Oya, wayashyize gusa. Shyiramo nimero. Dore ngiyi izina zishyizemo n'amayeri yagiye mu bantu. Uyikaruyeho. Shyira. Ndashaka kuyawe. Iyanjye isura navuga ko nta nimero mfite, nako nta muzana umubare w'ibanga. Ariko nawe. kute abakobwa kute uyijya ni kuri mwiza hajya ngo yitwa Niba nari mwiza sunda. Ngo witwa? Mbabarira. Murampa yanjye. Namaze no kunywa n'ikinini.